Ko inzara inyishe. Uyu munsi ntabwo turi buteke. Niko bro, ntabwo duteka. Turateka man, ubuse wowe inzara ikwica saa 4 man, saa 4 z'amanywa? Tuza bro, cyangwa ni amahanga uva umazemo iminsi? Ukuri ndashonje. Niba ushaka ujye unshakira capati hariya ku muhanda basi. Ko ndumva ameze nabi. Nyumvira man, ngo capati, capati bro, capati urumva arizo ushaka? Tugiye turagishyiraho capati, turagushyiraho capati ntizikunanira. Twese turagukubita inshyi n'imigeri mu matwi, nta bintu by'imikino bro. Turazimugurira bro, turamugurira capati kabisa. Arabasha zingahe se ahubwo? Nawe nibyo ndi kumubwira. Tugiye twebwe Turazishyiraho. kugushyiriraho amafaranga n'inshyi n'imigeri cyane. Byinshi ukinisha abantu b'abagabo bro. Saa 2 we. Yewe, saa 2, saa 2. Ubwo inzara mfite man, mfite inzara bro. Ndashonje. Tugiye kumushitira. Turamudeyaringa. Ufite ibibazo. Ufite ibibazo. Ntacyo bitwaye. Kandi turangiza kuzirya mu kanya, tuhita tujya ku isoko guhaha, tunapiga. Kuko inzara mfite ntabwo ari iya capati gusa. Ni iya capati ndazirya kugira ngo numve wenda ko hari ikigiye mu nda, ariko meze fo. Okay, tubwire uramara capati zingahe tuzishyireho. Ye wazana 10, wazana 15, izo ngizo. Izo ubona zihari aba arizo uzana. Ye nkwereke kuko meze fo. Mbo bro, tugiye kuyagushiriraho, ariko umenye ko nta mafaranga apfa ubusa. Amafaranga yacu ntabwo apfa ubusa. Utazimaze si za migeri n'ikira kandi bikomeye cyane. Nta kintu natwe ahubwo, nta kintu natwe bro. Wowe bikurikirana. Utazakira capati 15. Kandi aka kajama. Nushaka ugire 20. Ariko ifarini urayizi bro. Nose man, nose ko hano nta turatangira guteka. Ariko umuhungu ashobora kuba Akajama kararya mayigayi. Urabona akajama. Aka kajama kararya, njye nawe aka kajama kararya, ariko gahunda ni inkoni, gahunda ni bro, nta Ifarini. mafaranga yo gupfa ubusa dufite mayigayi. Uri kubona ukuntu twicaye aha ngaha twashomye, turayashyiraho. Ubwo bikunanira nawe turakwihimuraho. Imbaraga dufite turazimara tugukubita. Ni amafaranga, urabizi ni imigeri n'iyi. Tugiye gukora ku mafaranga y'inzu, landlord. Bazivuganira. Zivuganira ubwo izo tugura ntuzimare amafaranga turamukomana yasubizeho ko tugiye gukora ku Ariko mafaranga. ubwo ngubwo capati n'inzu, capati za 5 ugiye kugura hano nizo zigiye gutuma ucika ururondogoro ku nzu man. Capati Wowe za ntugire ikibazo man, ariko ndanashonje hagati aho ngaho. Capati za 5, 5 kubita make. Natwe nuko turashonje. Reka tunyaruke tuzizane. 5 harimo capati zingahe? Nyinshi. Reka reka tunyaruke tuzizane bro. Njye ndemerana nitanga igihe. Urebe ukuntu wanzanira Buriya muri 5 n'akantu ko harimo kunywesha ariko. 50. Harimo capati zingahe? Urebe ukuntu wanzanira akantu ko kunywesha. Katubare za 200. Umva bro, ibintu byose nari ndimo ndabiretse, ngiye kukuzanira capati. Yego se? Bro, kanze mbereke noneho. Ntabirenze bro. Si ngombwa, sawa, ndaho ngaho, ariko nzamumyutinga. Uburyo Muzi ko umuntu ababeshaga rero kabesa lazimara. Siko ka kajama kazimaze ma. Ntazazi ko ndi gukina amazi ayi wowe uri igisazi wa kintu. Sinzongera gukina nawe, nicyo kintu cyonyine nakubwira kimbabaje man, nta mafaranga ya landlord. Bro, zikazimaze man. Iyo ukuntu ari kuzirya, cyakora uyu mutipe sinzongera gukina nawe. Nanjye nabivuze man, nabivuze kabisa. Bro, ni ukurya man, mu buzima ndumiwe. Capati ayo waze 15, bro. Uyu murumuna wa Temarika. Uyu muniga yarabyize man. Wese unyita temarigwe mwana. Yarabyize muri segonderi. Ah, ubu ngaho urakabije, ugishyiramo akantu ka temarigwe. Ifarini, capati 15, uzi ko ari agakarito k'ifarini? Uyu nguyu akazu gato, bro. Ah, oya, namwe mwikabyari twa tuntu muzanye man, nta bya danger shumi. Utuntu muzanye, abo ugenda uzane utundi sha mwana wanjye, uzane n'utundi nkore ko utuntu nikorera.